Reka twongere tubahe ikaze kuri GS Sports nkuko mubimenyereye mu mwanya wacu w'ibiganiro tuganira ku ngingo zitandukanye. Kuri iyi nshuro tugiye kuganira ku bagurisha cyangwa abashakira abakinnyi amakipe. Murabizi abanyarwanda baravuga ngo wabuze umuranga yaheze mwanyina, niyo mpamvu natwe kuri iyi nshuro twagerageje gushaka bamwe cyangwa se umwe mu bashakira abakinnyi amakipe, umwe mu baranga bakinnyi, umwe mu bahuza bakinnyi n'ama ekipe bashobora gukinira haba mu Rwanda ndetse no hanze, kugira ngo tuganire ku buryo uyu mwuga ukorwa. Ese binyura mu zihe nzira kugira ngo umukinnyi abone ikipe? Tubona uyu munsi ikipe yatangaje umukinnyi, ariko hari byinshi biba byabereye inyuma y'amarido. Ese binyura mu zihe nzira? Ngendi ukurikiye imfura ya Eric Tony, ariko ngiye kwakira umutumirwa wacu kuri uyu munsi atangire atwibwira. Urakoze cyane. Nitwa Nduwayezu Emifaya cyangwa se Super Agent Emifaya, ndi footballer agent. Emifaya, ngiye nkunzi hashize igihe kirekire, imihanda twarayigiye hamwe n'amajoro turayagenda, hashize imyaka nk'itandatu cyangwa irindwi nkunzi muri uyu mupira, cyane nka football agent. Ni ibintu ukora kuva ryari? Ibi bintu naje kumenya ko ashobora kuba ari impano yanjye, cyangwa se naje gushaka kubibyaza umusaruro 2013. Ariko njya mvuga ko nabigerageje kera nkiri umwana 2005, nari mfite imyaka 19. 2005 umupira wo mu cyaro iwacu za Bugesera hirya, iyo ngiyo urumva 2005 hari hataraza n'iriya kaburimbo buriya, kuko iriya kaburimbo yaje 2007. 2005 nibwo nazanye umwana wa muri Kigali, mubara nk'umwana kuko namurushaga imyaka 2. Ni umwana twakinanaga, yari mu myaka 17. Ndebye impano ye mbona iruti zacu, ndavuga nti we rwose araturusha. Ariko nkabona adindizwa cyangwa se azitirwa n'uko twari mu cyaro, ndavuga nti we nzakujyana i Kigali, kubera ko nari ba bana bita incakura bagenda cyane. Ndavuga nti wenda mujyana i Kigali, namuzanye mu ka Kigali. Icyo gihe niho APR yakoreraga. Mpamugejeje abantu baratangara, barimo abo bita ba Kayihura Chami Yusufu, barimo abo bita ba Raro Nsengiyumva, bakunda kwita Jean Paul, baba baratangara bareba impano ye babonera ku rundi rwego. Icyo gihe byaje kutamuhira gukomeza, kubera hari ukuntu abana bakuriye mu cyaro ubuzima bw'i Kigali batabwisangagamo cyane icyo gihe. Naje kujya mu nama y'igihugu y'abana 2005 ngarutse, nari maze y'icyumweru ngeze mu ka Kigali, bansamira hejuru bati wa mwana wazanye ariho akamaze iminsi itatu ataza. Icyo gihe ndabyibuka, nabaga ku muhanzi wari inshuti yanjye mu biruhuko bitaga Big Dom, nijya na Dominique bakunda kwita Big Dom, warengishwa iki kibinda hariya kuri 40, nawe niho nari namusize. Bo ngeze mu rugo, Big Dom yaravuze ko naraba manager we, yamuguriye ibintu byose, godio utuntu twose. Arambwira ati umwana yansabye iti cyambwira ko ashaka gutahasubirayo. Ntiyaragiye ati yaragiye. Bo njye iwacu mu cyaro ngezeyo, nsanga icyo gihe umurenge wa Rimakinye n'uwajuru, ababyibuka icyo gihe za 2005, atsindamo ibitego hafi bitandatu. Urumva yari afite n'umwitozo yari akuye mu ka Kigali. Ariko bihita bigenda uko sinongera kubisubiramo, nongera kubigerageza 2008 abinsabye, hagarutse ha majiniyoro yagendaga avaho bakayagarura, ubona ibintu bidafite umurongo, ansaba kongera kumugarura i Kigali, mugarura nanone hariya kumumena muri Kiyovu. Nabwo barimo bashaka, barimo bamushakira ibyangombwa, arongera kumbura mu rugo abwira ko ashaka gutaha. Ndibuka ijambo yambwiye, yarambwiye ngo niba football ari impano yanjye, niba ari byo bizambeshaho, ikibuga kizansanga iwacu ikaririsi. Niyo magambo yambwiye, arambwiye ati ntabwo utagize ndagiye. Urumva icyo gihe hari 2008, 2009 na 10, 11, 12, 13 ndicara ndatekereza. Harimo ibintu byo guca abanyamahanga bari gushyiraho amakondisiyo, batatu bangahe ndavuga, ariko
ko abanyamahanga babahe bake muri championa wajya Uganda no mu Burundi nkajya gushaka y'abanyarwanda kuko buriya bakunda kuvuga ngo abaturanyi babyara abana basa ugiye Uganda ntiwabura y'abanyarwanda ugiye Burundi ntiwabura y'abanyarwanda ndavuga ntiwajya guhiga abanyarwanda bakina i Burundi cyangwa se bakina za Uganda bakuriyeyo bafite impano nkajya mbazana mu Rwanda gukina nk'abanyarwanda byabintu nakoraga kera nkabigira umwuga ariko ntago nabitekerezaga nk'ibintu bya myungu y'amafaranga ahubwo numvaga mu rwego rwo gufasha bo 2014 njya Uganda mbayo ariko ubumva nabitekereje 13 mbayo njya ku mamace biragorana birangora kwitunga kwibeshaho n'utu tundi tu business nkora tworoheje ariko nkabivanga nkabiguma gutyo birangira nta mukinyi nzanye ndavuga ubwo bidakunze rero kanisubirije mu Rwanda 2016 nari Nyagatare bahazana ikipe ya Sunrise urabona buri Nyagatare imeze nk'ukuntu iri ahantu ku ruhande ntabwo iri hagati na hagati ndavuga nti ubwo bazanye ikipe hano ari cyo nshobora kubimaza nabizamura gute nabikora gute bo mpita mbiha umurongo maze kubiha umurongo ndatangira bo ndabikora ntangira n'abakinnyi bamwe na bamwe sometimes ariye twenda kumenshoninga amazina yabo kubera impamvu runaka mu kazi bibaho ntangira n'abakinnyi bamwe ndabazana ariko mbazanye umunyamakuru mwaza kubiyitirira mbamburirwa ku kibuga cy'indege basinyasi namenye uko basi binyuze mu buhe buryo bo urumva hari umu agent twahuriye muri muri Uganda w'umu Nigeria niwe nasabye ko yampuza yacakira abakinnyi bo arambye ati byo nabikora biroroshye yacakira abakinnyi batatu bo ikipe yashaka n'umutoza tujya mu biganiro gutyo abakinnyi baraza bageze ku kibuga cy'indege umunyamakuru umwe kuko ntari nzi ngo nta experience nari mfite y'ukuntu nabikora nabiha umurongo ngasinyisha umukinnyi nkajya mu biganiro nkishyuza nyine byari bisa muri bwa buryo n'ubundi bwo gufasha yego abo abakinnyi baraza bajoininga team barabishyura birira amafaranga na wawo ndi ngese namenye ko byagenze bo ariko byari experience byari experience kubera ko byarampumuye ndavuga ni okay ubutaha ninza n'umukinnyi nzajya mbigenza gutya mbigenza gutya buriya ubuzima ni ishuri ugenda wiga ariko nyirizina navuga ko nabitangiye neza 2016 nibwo noneho nabitangiye ko ndibuka ko 2016 nahise mfata umwanzuro wo kuva Nyagatare n'amafite na business ndavuga ngo reka njye i Kigali hagati na hagati aho kujya kuri match ya Mukura bizanyorohera aho kujya kuri match ya Etincelles bizanyorohera aho kujya kuri match ya Bugesera hagati na hagati mpita mbifata nk'umwuga mpita mvuga ngo from today ndi footballer agent no ntangira kubikora nk'ibimpa n'inyungu ntangira kubikora nk'ubishoramo nabitangiye nyirizina neza nk'umwuga 2016 ubwo umuntu yakwibaza ngo kuva 2016 kugeza uyu munsi ni imyaka 8 umaze nk'abakinnyi banga umaze guhuzana n'amakipe ba nazanye abakinnyi benshi byangora kuko ubaze nk'uyu munsi ushobora gusanga abo mfite nkorana nabo barenga 20 ushobora rero gusanga icyo gihe hari abo twatangiranye buri mukinnyi muratangirana uyu munsi hari iyo hari bitagenze neza ndakurekura kubera ko kumanaginga ngende scouting nda scoutinga ndana managinga guscoutinga ni ugufata umukinnyi ukamubona afite impano ukamurangira abantu bakamugura ubishaka warekeraho diru ikabirangiriye aho ngaho noneho kumanaginga byo ni ukumumanaginga ni ukumukurikirana ukamenya iby'ubuzima bwe ukanamenya niba yarwaye niyo afite ibibazo mu rugo wenda yubatse nabyo urabikurikirana ukabimenya ashaka kuba afite ibibazo n'umuryango hari igihe biba ngombwa kubyinjiramo ukamenya ese abana biga neza umuryango umeze neza kugira ngo abe concentre mu kibuga yere guhugira cyane ku byo mu rugo bo hari igihe nk'ama equipe yacu dufite amwe hano adahembera igihe cyane ama equipe ashamikiye ku turere hari igihe bije z'uturere zisohoka cyangwa se ayo mafaranga agira procedure runaka ajya gucamo umukinnyi atari butegereze iyo byagenze gutyo umukinnyi atari butegereze biba ngombwa ko twebwe
jewe manager nikora ku ikofi ngaha wa mukinya amafaranga kugira ngo ibazo byo mu rugo bikemuke ibyo mu kibuga bigende neza kuko ibyo mu kibuga ntibyagenda neza ibyo mu rugo bitameze neza aho abahaje muri management ku managing umukinyi bitandukanye no ku scouting gusa bisanzwe no kuvuga ngo hari abo twagiye dutangirana tukakora scouting tukabahuza n'ama equipe ariko tukareba nka behavior zabo tukabona tutahuza tukabareka cyangwa se tukatangira tuba scouting tuna managing ariko tugasanga behaviors zabo gukurikiza condition tubaha zuko bakagombye kwitwa kugira ngo batange umusaruro kuko gese nyine umupira sinjya mu kibuga izina ryanjye rizamurwa n'abakinnyi kujya mu kinyo azamura izina ryanjye nuko mba namwitayeho hari ibyo mba namutakajeho iyo bidakunze rero ko afashe izina ryanjye kugeraho nifuza cyangwa gutanga umusaruro w'ibyo nifuza katanga kubamunsabye dusesa amasezerano ndamureka akagenda akomeza mu buzima bwe nanye ngakomezanya n'abandi ngiye kukubwira ngo abakinyi wenda ngeranije wenda ngeranije bashobora kuba ni benshi bashobora kugera muri za 80 cyangwa nka 70 bashobora no kubijana yego waru hari bintu bibiri ukomojeho bya scouting na management reka mpere kuri scouting kuko kugira ngo uze ku managing umukinnyi nuko uraba wamaze kumubona cyane ndaza kwita cyane ku bakinnyi baturuka hanze umukinnyi umubona gute noneho kugira ngo uze kumuhuza n'ikipe wenda tuvuge I Kigali cyangwa mu Rwanda no kuvuga ngo ndahera kuri iki ngende umunyarwanda nkorera mu Rwanda nkurikirana championnat yange yo mu Rwanda no kuvuga ngo mfite abo nakita kuri abakozi banje cyangwa se abapartner iyo mbishyize mu rwego uvuga ngo ni abakozi banje nuko mbere yuko mohereza kujya ku muri match runaka gukurikirana umukinnyi agira ibyo ansaba arambwira ngo wenda se ngiye kuva mu mujyi wa Bamako ngiye mu mujyi runaka ahari bubere match niyi transport van igerayo na amadorari 100 icyumba cya hotel na amadorari 50 nza feeding na amadorari 50 na amadorari 200 urohereza amadorari 200 kugira ngo nkorurwe rugendo ngeyo nda spending kubera ko ngiye ndi manager ubwo no kuvuga ngo ubwo nagiye mu buryo bwa management ndimo nda scouting ariko nanone ndashaka umuntu managing nkwereze wa mu agent wa mu scout wanje uri muri kiriya gihugu kubera ko we ari muri kiriya gihugu uriya mukinnyi aramuzi iriya champion arayizi azi ekipa kina mu rwego iriho azi champion urwego iriho azi n'umukinnyi nyirizina azi behavior ziwe azi mikinire yiwe yaramukurikiranye ariko wenda ntabwo yarazi muri iyo misi uko umukinnyi ahagaze arashaka kujya kureba ko ari kuri standard y'umukinnyi nifuza akambwira ngo urampe ibingibi kubera ko niwe manager ni wowe head officer nyine w'ibi bintu ura spending kugira ngo ngeyo nkamwohereza nkamuha ibyo ngibyo ansabye akagenda niba ari umunsi umwe se niba ari iminsi ibiri akagenda gukurikirana wa mukinnyi akampa raporo waha nige gishobora kumuca kumubwira ngo okay ugiyeyo ariko ndashaka uhagurukana numubita wa videographer right uhagurukana numu videographer akagenda amfatiraga highlights ka match aba ari wamfatira cyane noneho ukanyoherereze ndebe performance zwe muri iyo match bigende ubwo nawe hari ibyo bisaba niba ari kumwishyura nkabyishyura akagenda akajyayo no kuvuga ngo abo ngabo nonce wakubwira cyakora ngeranije wenda mfite nk'aba scout ijana ndatekereza mfite nk'aba scout ijana mu bihugu bitandukanye iyo ngiye kugira umu scout wo muri icyo gihugu kuko niwe uba ukurikirana ibyo muri icyo gihugu neza no kuvuga ngo uburyo ibintu bikorwa warumbajije ku banyamahanga mfite aba scout nkorana nabo dukorana gutyo nka spending amafaranga kuri nkurikiranira umukinnyi nshaka ariko iyo namusinyishije ngira ibyo mugenera ngira percentage muha ku nyungu nakuye kuri wa mukinnyi ninamuzana na hano nkongera nkamugurisha ahandi hatari hano nabwo mfite ibindi nzamuha kubera ko yabigize mu ruhare nyine byatangiye mu scouting bimungeza mu biganza mu managing ariko byumvikana neza abantu babyumve urumva niba nkorera nko mu bihugu n'urugero ibihugu byose bya hafi bya byose bya Afrika ariko ibifite umupira ukomeye mbikoreramo ntago rero uyu munsi nzavana ngo njye muri Maroc mpite nkomeza muri Nigeria mpite nkomeza
muri Ghana mpita nkomeza muri Cameroon mpita nkomeza muri Senegal nshaka kudatangira icyarimwe ahubwo ngahita ngenda noherezayo baba partner banjye baba andi nkoresha kuzageza aho produit nifuza nyibonye mvuga ngo ndifuza kanaka ndamubonye ni gutyo niko mbikora uwo watumye agwa ibyo aguhaye cyangwa se uko mwabivuganye birangiye umukinnyi umushimye niba ari amashusho bohereje biraza kugenda gute noneho tuvuge ni ikipe A iyo yo mu Rwanda ya mushimye biraza kugenda gute kugira ngo bize gukunda ko tumubone Kigali no kuvuga ngo nibyo dusa nabahereyeho byabaye urugendo rurerure kuva 2016 2017, 2018, 2019 ibintu byatangiye gusobanuka neza 2019 2019 nibwo navuye ku rwego rumwe njya ku rundi mpindura umuvuno w'uburyo nabonaga mwabakinnyi kuko mbona mbere yaho mbona bakinnyi nari mfite atari beza kuko nahoraga nanjye ubwanjye nikorera evaluation bigendera ku igitutu cy'itangazamakuru abakinnyi runaka ndavuga ariko byabanje kumbabaza ndavuga abanyamakuru why kuki babigenza gutya ndavuga ariko nabimaze iki reka ntere kubona runaka ko yamvuze nabi nk'ikibazo ahubwo nabimaze iki ese ibyo avuga hari sibyo mpindura umuvuno nashakaga mwabakinnyi nubwo nohereza umuntu ngo ajya kunkurikiranira uyu mukinnyi ntabwo ajya kunkurikiranira umukinnyi we yandangiye ajya kunkurikiranira umukinnyi njyewe namenye ariko ntafite contact ze ntafite address ze ariko nzi neza namenye muri iyo champion wamumenye gute rero isi yabaye nk'umudugudu isi yabaye nk'umudugudu nuvuga ngo ubu uyu munsi wa none nkurikirana champion ya Nigeria ndi hano ndayikurikirana nkamenya ngo ye n'ugure njye azakinye ni ikipe nkavuga ngo bo muri Ghana Ashanti Kotoko yakinye na House of Folk habwo ndakurikirana menye ese ubundi niba House of Folk yakinye na Ashanti Kotoko abaki House of Folk ifite abahe bakinye Ashanti Kotoko ifite abahe bakinye nkaza kumenya ngo harabanzamo bandi kuri buri mpande nkakwiye basimbuje gute batsinze ku munota wa kangahe nuvuga ngo iyo nkurikiranye ibyo bintu bituma amenya ngo ese umukinnyi ubundi umeze neza muri champion ya Ghana ni uwuhe umukinnyi umeze neza muri champion ntabwo ushobora kumuyoberwa niba ari umuri striker niba ari umu midfielder niba ari umu defenseur ntabwo ushobora kumuyoberwa iyo uba muri iyi domaine y'ibi bintu iyo uwo muntu rero mushaka nshaka gukonfirima koko ko ibyo maze iminsi nkurikirana ari byo nshaka kurikirana umukinnyi imyaka itatu cyangwa ibiri niho buriya mbwira uriya mu agent cyangwa uriya mu scout wanjye ngo jyayo nshaka ibintu bibiri ndashaka gukonfirima ko ibyo maze iminsi nkurikirana ari ukuri kuko hazamo no kumubwira ngo undebere mu migendere ye mu migenzereze ye niba ukururishije ijisho ryawe bikwereka ko adashobora kuba afite ama injury ntabwo uramupima ntabwo ari medical test ariko ukoresha ijisho ryawe niba ari umudefenseur niba ari umwataka urebe contact ze urebe iki urebe uburyo yiyangaja buri umuntu ufite injari ntabwo ushobora angajoma ziwe hari ukuntu ubona ziri attention ukuntu hari ukuntu nawe yitinyemo unkurikirane undebere ibyo bintu wenda se niba ari ni mu videography amfatire ako ga highlight akeshi mba nshaka match yose bitari highlight za z'umunota umwe z'ibintu byiza yakoze ahubwo umunkirireho kamera ndebe match yose ubundi match yose yitanga gute akina gute no kuvuga ngo rero iyo bigenze uko iyo biri kuri urwo rwego nyina akajyayo akamureba akabimpa ntago bisobanuye ko ariho mpita mumegera kuko mba naramukurikiranye mba narafashe umwanya wo kugenda nkurikirana ahubwo aba yagiye nko biba biri nko muri finissage kugira ngo nkomfirime niyagiye akamwapprochinga kumwegera bituma amenya behavior ziwe kuko mbere yuko nanakuza nshaka kuri umukinnyi mwiza ari kuri discipline ntakuzana no mu byo mutuma rero agenda kandebera discipline iri ku kihe kigero
imeze gute mu Rwanda ni igihugu cy'amahoro dukeneye abanyamahoro so iyibya bigezeho kontahita akazibona ntabwo ari ujya kumubwira ngo ngufitiye deal ahubwo yenda kumusobanura kare ntumwa uwo nshaka ko muvugana kontahita ziwe ngize zani zawe nzimuhe akazinyoherereza nkavugana n'umukinyi nkamubaza niba sanswe ari muri management runaka yansanzwe hari management runaka arimo kandi naramukunze ubwo mva kumukinyi nkavugana management yiwe nkamenya niba afite contract ya equipe yansanzwe afite contract ya equipe ubwo mitangane na equipe kubyana na contract yuko nayibona uko nayigura kuyigura no gushaka equipe ifite ubushobozi bwo kuyigura bishobora no kuba equipe ibigendamo gake yange nkayigura nka contract ya Isa Yakubu muri police narayiguze ngiye nafasha amafaranga yanjye 2007 ndishura ikipe ya yo muri Maribitane Stade Marie de Bamako ndayishura biterwa uko abonye umukinyi iso ko umufitiye urwegaro ibyo byose nabikoze nka manager ntago nabikoze nka scout so niyo police tamufata nashwaga no kumushakira handi kuko namaze kugura contract yo fiterereza leta dore ko yanahavuye ni ikipe ya Joliba yamaze kunya approachinga ko twamuganira hika mugura no kuvuga ngo rero nizo nzira zose bicamo warumbajije utise bikarangira ageze hano gute no kuvuga ngo uyu munsi muri management yanjye tuguha invitation ntago nza n'umukinyi nagiye kubwira equipe runaka ngo mpa invitation byari byo muri 2018 byabyo muri 2019 niho nagenda nkabwira equipe ngo mfite umukinyi mwiza ni mumpe invitation leta mwakire passport yiwe bigende gutya na gutya uyu munsi rero mu buryo bwo kumuzana wenda niho ngeze nubwo ntarabasobanurira uburyo mbanza kubanza kuvugana na equipe imukeneye ariko mu buryo bwo kumuzana wenda gwo sindi bubugarukeho company yanjye niyo imugurira tike ikanamutunga mu gihe cy'iminsi 30 iyo ari umukinyi ukora trial iyo umukinyi uzakora igerageza kampani yanjye bitewe n'igihugu aturutsemo imugura ati kimuzana ibari zamuzana ikanamusubizayo iyo yishyura ako kanya hanyuma yageze hano mu gihugu imwishyurira hotel iminsi 30 ikanamutunga imiliyo iminsi 30 iyo atsinze trial ni byiza ayitsinzwe asubirayo usibye ko nkuko nari mbikubwiye hashobora kwashize nk'imyaka nk'itatu ntarazana umukinyi usubirayo ngarutse inyuma gatoya uburyo bigenda cyangwa se uburyo bitangira uyu munsi uko mbikora nago nibyo nk'ubu ngubu hari amakipe ndi nahaye abakinnyi muri iyi mercato nubwo n'andi wenda dushobora gukora na doki isoko ritarafunga ariko ntabwo nkunze kuguha umukinnyi ngo mbwire ngo nk'umukinnyi gusa wenda mbonereho n'aba agent bashaka kuba bakurikirana ikiganiro bafite byinshi bashaka kumenya dore ko tunabakeneye nk'uko atangiye bivuga ati umugeni wabuze umuranga aheze mwanyina dukeneye abaranga benshi n'umu agent ushaka kuba arimo arabyumva agendere kuri iki ngiki ntukazane umukinnyi umuzanye mu ikipe utazi umwanya umuzanyeho utazi niba ya ekipe ikeneye n'umukinnyi kuri uwo mwanya ngenda banza nkamenya ese iyi kipe koko ikeneye uyu mukinnyi wanjye kuri uyu mwanya cyo ndabanza nkakimenya narayikurikiranye muri championa koko yambwiye ngo turashaka wenda uri typical striker cyangwa turashaka mu central defense ndavuga ese koko baramukeneye ese niba bamukeneye muri central defense akina ba defenseri babiri ese uwo bafite akina gute kuko buriya muri central defense abatoza bo barahita babyumva haba harimo icyo nakita ngo ni mwe na police ushyizemo police gusa ntago byakunda ushyizemo na mwe gusa z'abantu be ntibyakunda bisaba mwe na police muri physique bavuga ngo c'est plus yego no kuvuga ngo nyinuzana abantu badakina ibintu bimeze kimwe ngero mpita ngukopera nkavuga ngo uwufite akina gutya buriya wenda ufite police ukeneye mwe cyangwa se ufitemo ukeneye police ukeneye ukina gutya na gutya biragoye ko nshobora kuzamukuzanira nga failing kandi amaze gukopera uwo ukeneye uwo ari we nawe cyangwa se tukabiganiraho nkeneye ukina gutya
iyo mbwiye rero imaze kunsobanura nkeneye ukina gutya niho mpitanya muri ba babandi maze imyaka ibiri nkurikirana maze imyaka itatu nkurikirana nkabwana mu defanseri ni mwiza ariko nzamuzana muboneye ikipe ndimo ndayishaka ari kuri uru rwego harijya bari ku rwego rwo hejuru utamuzana mu ikipe zepiriya ngo bikunde ubwo nimvuge pia nizazindi zirwana n'ubuzima bo iyo igihe kigeze rero nkavuga ngo igihe cyageze ikipe nayibonye nkavugana n'abayobozi ba ikipe cyangwa se n'abatoza ba ikipe tukemeranya ku mukinnyi bifuza umeze gutya ukina gutya ntago bambwira ngo kanaka ntago kanaka umbwira ntago wumuze ahubwo nje umbwira umukinnyi ufite mu bitekerezo byawe niba uri umutoza ukeneye umwataka umwataka wifuza uramuzi bitewe na style de jukina nkakuzanira uwo nguwo ujyanye n'uwo wifuza hari igice kimwe cyo kubona umukinnyi wifuza n'igice cy'ubushobozi hari igihe umukinnyi wifuza abatangana n'ubushobozi bwa ekipi bikaba imbogamizi ko nshobora kuguha ya kariti ya mbere wifuza kubera ikibazo cy'ubushobozi aho naho bikaba ikibazo bikagorana wenda se ushobora gukora ku mukinnyi runaka ubwo ati ngiye mpembwa $200,000 by'idolari kandi ikipe iri bunjyanemo irampemba igihumbi none se urumva ndi buze kandi ikipe iri bumpemba igihumbi ntago biri bushoboke icyakora icyonzi neza nuko nshobora kuvana umukinnyi mu gihugu wabahembwa $300,000 nkamuzana n'agahembwa bibiri binyuze mu zihe nzira kubera ko ngenda umudira ndamudiringa ikindi areka mvuge ngo ndamureshya kandi twese tuza amareshya mugene ndamureshya nkamureshya bo nkamwere ku Rwanda urabona u Rwanda ni igihugu kizwi ni igihugu abantu benshi bafitiye amatsiko ngero ndagicuruza njyewe ijambo Rwanda ndaricuruza ndaririsha mu banyamahanga nkorana nabo kuko niyo tukivugana mbere ko mubwira ngo wenda nitwa super agent Emifire ntago byarangira ntago navuga ngo ame super agent Emifire ntamubwiye ko ndi umunyarwanda kandi uri mu Rwanda niba nkimubwira ngo Rwanda mpita ese urwanda uraruzi uruzi hwiki urwumva hwiki ahitambwira ngo wow ni cya gihugu yambwiye ngo ni cya gihugu rero mpita mvuga nicyo gihugu iryo zina ubwacyo riragurwa ligurwa rite nuko ndakuvana kuri bibiru hembwe wanyu ukazana ugahembwe cyatako ni igihugu abakira rugendo baza ari benshi abantu benshi barashaka kukizamo ari abakira rugendo b'umupira ari abakira rugendo baza mu bintu bitandukanye nuza hano bazakubona nawe uraba mu byo turi bumurike ni igihugu cyorohereza abantu kubona ibyangombwa visa ikise nuza hano uraguhindutse wo kwizerwa nuva iwanyu muri Nigeria ukaza hano mu Rwanda urahita uhinduka wo kwizerwa ejo nubona diri muri nani i Burayi cyangwa se muri Amerika cyangwa n'ahandi kubona visa bizoroha kubera kuri hano uri mu Rwanda ibyo bintu rero bishobora kuba impamvu cyangwa ni impamvu muri zimwe nifashisha nshobora kuvana umukinnyi ku rwego rw'amafaranga ahembwaga iwabo akaza akaba yahembwa make ya hano kubera igihugu ariko igihugu cyiza gifite ibintu byiza gifite buri kimwe ahantu hose ubona ari sawa ariko gifite championa idakomeye nahita nkubaza wavuze ko hari uburyo ushobora gufata amafaranga ugahereza umuntu muri Nigeria ugahereza umuntu muri Ghana ngo ajye kukurebera umukinnyi harimo icyizere navuga ngo cyinshi kuko benshi ntimuba mwaranahuye ushobora kuba ari ukuvugana mushobora kuba mutaranahura uraza kudusobanurira neza ese ntabigeze bagutenguha wenda akaba yamaze kubona ayo madorari 200,000 ugasanga ntagufashije akazi yagomba kugufasha oya ntago birabaho ntago birabaho n'ayo mafaranga navuze ni urugero natanze kuko ntago nko muri Ghana mfite abantu nkana barimo ba Asamajian mfite abantu nkana bitwa ba John Pesa abakinnyi bakinnye mu mashampiyona akomeye i Burayi n'abakinnyi bakinnye ikipe y'igihugu ya Ghana ntabwo uriya yakubeshya ntabwo uriya ashobora kukubeshya
ubwabyo kuba yafashe uwo mwanya akavuga ngo nabonye umwanya ndajyayo ubwabyo ni respect no kuvuga ngo ahubwo ufashe nka za Nigeria nagiye mbona abantu benshi bagiye bamproposa kugura imigabane muri company yanjye aho ngo reka tuguremo nka 40% tugwe 50,000 by'idolari nkabona company ni jewe company ni jewe no kugura ubwenge bwanjye no kugura imikorere yanjye no kugura aho ngeze nkareba nkavuga ariko naguramo iyi migabane azanyobrisha gukora ibyo ashaka ntago nzaba ngikora ibyo nshaka urumva giye nk'umunyarwanda nifuza kuzana abakinnyi bakomeye muri shampiyona yanjye biragoye rero ko umuntu mufatanya bikorwa wawe washoye muri company yawe uzamubwira ngo iyi karite ntago nyishaka hano ntago iri ku rwego rwahangaha azakoresha imbaraga cyangwa n'ububasha ahabwa n'imigabane afite muri company nkavuga oya bana bitekereje ndi zero nta kintu mfite ushobora gusanga mfite igishoro cy'ibitekerezo ngikora amafaranga ataraboneka ariko ntibyagenda gutyo nkabyanga no kuvuga ngo rero kuri cyo warumbashije oya ntago birabaho abantu benshi nkorana nabo ni cyangwa se abantu abaskauti abeshi mbona atari abantu bagira ubuntu bw'ubucakura twizerera mu hazaza ntago yahemukira amadolari 200 cyangwa 300 twizerera mu hazaza ashobora guhemukira 200 ejo akaboneka diri 100,000 akabura icyo afata kubera ko yahemukiye amadolari 200 nta minsi ibiri ishize hari umutoza tuganiriye ni umwe mu batoza bakomeye bamaze igihe muri shampiyona y'u Rwanda yambwiye ko ngo hari abamuproposa kuba yaba umu football agent akajya afatanya n'abantu batandukanye kohereza abakinnyi mu Rwanda bigaragara ko atabikora kuko ngo bisaba ko babeshya bisaba ko umu agent ashobora kubeshya ikipe kuko ati umukinnyi ni mwiza kubera ko ni umu manager ngakwiye ngo amubonere isoko cyangwa amubonere ekipe nuko bimeze cyangwa wenda ni kwa kundi wenda usanga abantu bahanganye mu kazi ku buryo buri wese arebe ku ruhande rwe icyo ndi bugusubize aho ngaho ndakubwira muri ubu buryo ibintu bibeshywe cyangwa ibintu by'ibitekinikano ntago biramba ushobora kuba mwiza uyu mwaka undi ntube mwiza ariko nimbwira abantu ko Emifaya amaze imyaka nk'ine sezon nk'enye atabura abakinnyi bamwe bayoboye muri shampiyona ntago ndaba mbibeshye nk'ine cyangwa ya nka sezon nk'enye bikurikirana ufashe kuva wenda Sadiki Sule muri covid za muri za espoir ugafata bamuniru ntago bari abakinnyi babi ujyanije n'abakinnyi bariho muri iyo minsi ukaza ugafata ba Peter Goblevo aho batangiriye muri za Etoile de l'Est kugera muri za Musanze sezon hafi ebyiri ugafata abakinnyi bagiye batandukanye ntabwo ushobora kubeshya Daniel Jabonana na abo uyu ngubu nteganya ko abantu baragira ibyo bitega bidasanzwe ntabwo ushobora kubeshya muri aka kazi ngo birambemo nubeshya ntabwo uzamara kabiri uzabeshya rimwe ntabwo uzabeshya kabiri no kuvuga ngo gutyo yabikubwiye ahubwo yazaho kubwira akakubwira ati wenda intege zanjye ni nkeya byansaba kubeshya uzabeshya kubera iki uzabeshya kubera ko uburyo bwo kubonamo umukinnyi bwawe buciriritse uzabeshya kubera ko aho ukura umukinnyi nyine ubushobozi bwawe mu kubona umukinnyi buraciriritse kubona high quality biragoye kuri wowe niba bigoye rero bizagusaba kubeshya urabeshyera iki se waha abantu ibyo bifuza icyaba kiza nuko utabeshya ugaha abantu ibyo bifuza uyu munsi wa none hari ama ekipe ampamagara ngo nyahe abakinnyi habwira ko ntafite umwanya bitameze neza kandi koko nibyo kubera ko ama ekipe nahaye abakinnyi cyane muri iyi mercato irimo isa n'irangira ufashe nka ekipe ya polisi ugafata nka ekipe ya pe nayihaye umukinnyi ejo bundi uwo bita Mobodo Johnson ntago nyine niba ari by'ikipe ya APR yagusabye bisaba kwitonda hari APR utari bwakire hari request utari bwemeze utari bwemerere
ngo zibwira ngo yego ndaguhuyu ndaguhuyu umuntu arimo arakwaka umukinyi n'umwataka arimo arakwaka w'ibihumbi bibiri cyangwa bitatu za miliyoni enye kandi ari kugushyiraho kondisiyo ziremereye ziri ku rundi rwego aragusaba nka Messi kandi arakubwira ko umukinyi yifuza ashaka kumuzana bakamureba kandi karite yifuza ntabwo ari karite ya trial yigerageze nta namafaranga afite bikamubwira ko mbibonamo nk'amananiza simubeshye aho kugira ngo mubeshye ntabwo mfite umwanya shaka abandi ba agent mukorana kubera ko ndi gushaka gukorana n'abantu bahumutse nufata nka urugero nka Isa Yakupu muri polisi nakuye muri irakipe nkubwiye ya Stade Marien de Bamako nakubwiye ko nishyuye amafaranga yanjye 2007 by'idolari miliyoni hafi 10,000,000 kugira ngo bamperereze leta ntabwo yari buze muri polisi ngo ajye gukora trial ntabwo byari bushoboke ntabwo mukinyi wa trial afite n'andi makipe amushaka arimo za Joliba n'andi makipe meshi muri za Algeria n'umukinyi wa kinyi mikino ya CAF Confederation ikipe igera muri kimwe cya kane cy'imikino ya nyuma ya CAF Confederation n'umukinyi wabaye umukinyi w'ukwezi inshuro zigera muri eshatu muri CAF Confederation n'umukinyi wabaye umukinyi w'icyumweru wagiye ufite ibintu yakoze mfite n'amakuru hari abantu bambwiye batariko ubigenza ute ko twamugerageje bikanga bo muri mu yindi kipe hano nayo mu Rwanda okay bo muri APR hari abantu bo muri APR rwose bashakira APR abakinyi bamugerageje biranga ababwira ko ataza abwo ati ntago mboneka simpari wabigenje ute kugira ngo wowe akwemerere aze byagenze bite nuko nayo maze igiye mukurikirana tuvugana biraho ngaho nibyo nakubwira ntago ari ufate nka Isa Yakubu ngo uvuge ngaraza muri trial ntago ari ufate Chimeze David umuvane muri Enugu Rangers umudefensi wa kinyi mikino igera muri 28 muri 38 ekipe yari ifite abakinyi 40 ifite abadefenseri batandatu bo muri central defense uvuge ngo uramuvana muri Enugu Rangers umuzane muri trial ntago ari bufate umukinyi nka Yaraje afite ibitego 15 wewe wenda baramubonye uvuge ngo uramuha trial ntago ari bufate uyu nkubwiye no Bodo Johnson uvuge ngo uramuzana muri trial umukinyi wa Enugu Rangers yagenderaga captain wa Enugu Rangers watsinze ibitego 5 atanga imipira 3 ivamwe ibitego akinyi mirukino 33 mu mikino 38 agatwarana na ekipe ya Enugu Rangers igikombe cya champion uvuge ngo uramuzana muri trial ntago byari bushoboke ariko ugasanga ekipe rwose ifite ibihumbi byayo 6 miliyoni zayo 8 cyangwa 10 irifuza umukinnyi nk'uwo nguwo nanone ngo aze bamushyire muri trial bamurebe utibagiwe ko abantu bihangana ahangaha hano cyerekanye ivugeho utirengagije n'abatoza bamwe batanga trial bakayitanga bari ku gitutu n'ubushobozi buke bwo kureba umukinnyi cyakureba ubwiza bw'umukinnyi abatoza mu Rwanda amenye umukinnyi we amunyabitse igitego bahanganye muri champion akimutsinze hariya intebe yamushyuhanye nibwo amumenya nibutse ko hari nka makipe yagiye anenga urugero wenda mu bakinnyi beza banavuze tunazi beza muri championnat nka Peter Gabriel hari amakipe yamwe akomeye hano mu Rwanda anyuzemo akina muri Etoile de l'Est ntibamufata abatoza ntibamufata bakambwira ngo ntabwo ndibuka rwose naramwirukankanye ahantu heshi abatoza bakambwira ngo ntabwo ashoboye abandi bagashaka bwa buntu bwo mu mpande hiryo ngiyo uzumva n'abatoza benshi bakubwira ati Emi Fire agira abakinnyi beza ariko uzakubwira ngo ariko uzaguha insobanuro ariko nta koperasiyo niba ari umukinnyi mwiza ni mwiza we mutoza uri muri hantu mu mukinnyi nta n'ikiri cy'atanu naguha kuko ejo bazakwirukana umukinnyi asigaranye na ekipe nanjye dusige dusitaragoringa turwana na rezilita tekeza ndi kurwana rezitiraho hari icyo naguhaye nashoye ntegera umukinnyi ngira gute na gute ntabwo bishoboka iyo ni imbogamizi iyo gutuma umukinnyi yawe abura umwanya mu ekipe runaka kubera ko wenda wamuzanye wavuganye n'ubuyobozi ariko umutoza nawe hari icyo wenda ashobora kugwashakamo icyo gihe bon nubwo abantu babyumve ngo batekereze ko biri ku rundi rwego ariko nabyo bibaho
nabyo bibaho kuko uzabyumva agira abakinnyi beza ariko tuyiziranyeho umutozo uzabona umfite uyu mukinnyi yafashe umukinnyi umwe buracyafata undi uriya nushaka rezilita mu kibuga nta giceri habe n'icyata ariko uzabona mfata uyu mukinnyi uyu munsi amufata uyu munsi ejo ntamfatira undi kandi urana pafuminga neza nibi narimba avuge ngo ni mubi cyangwa ashaka ibindi ajya kunsebya ibyo ntago byabura nicyo nari nkubwiye izo mbogamizi iki bishobora kubaho ariko iyo binabaye bihombya ekipi bigira ingaruka cyane kuri ekipi kuko yabuze umukinnyi ishaka kumukinisha ariko ikidasanzwe nanone nuko iyo bigenze gutyo igitutu nagushyiraho nicyo umukinnyi gukora cyane ikibuga kikivugira nkunze kubwira abantu ko mu kibuga atari mu rusengero buriya mu rusengero abantu barimo baririmba ntago umenye uririmbye neza wumva injyana iryoshye iyo wumvishe injyana iryoshye ntago umenya ngo iryo jwi ni iryande ni irya kanaka buriya kanaka no kuririmba tonoro cyangwa se abantu bazi bya music ubwo barabyumva ninde ntago bamumenya bumva injyana iryoshye gusa mu kibuga rero ntago ariko bimeze muri kiriya kibuga ntabwo ari injyana nk'iyo mu rusengero niyo ikipe iri gukina neza ya 11 harimo umwe uri gukina nabi bihita bigaragara ko ari gukina nabi wa wundi we bihita bigaragara ko ari gukina nabi hari rero ushobora kuvuga ngo runaka ndamushyira hariya bigende gutya ntabwo ndamukoresha kuko bitagenze gutya umunsi wamushyizemo niyo yaba iminota 5 gusa cyangwa 10 ikibuga kigahita kibisobanura ijwi rye mu kibuga ntiribe nk'iryo mu rusengero rigahita risobanura buri kintu cyose buri umuntu agahita yibaza kuki atamukoresha icyo gihe wowe ujya ku gitutu singushyiraho igitutu cyo kuvuga ngo ukoresha kanaka ahubwo ikibuga ubwacyo imikorere ya wa mukinnyi niyo izagushyira ku gitutu sinkunda kubwira umukinnyi wanjye ngo sinkunda umukinnyi uza kundegera umutoza ntabwo ankoresha ngo nshyira kuri benshi mu mutoza aranyanga ntibazakubeshye n'umukinnyi w'umunyarwanda waba uri muri anyumva iyo umpamagaye ukambwira ngo urabona ngo muri iriya kipe ngo umutoza nta nkunda ngo yazanye abe njye ntabwo mbyemeye ni nabyo bikunda ku bakinnyi benshi bacu bajya hanze gukina bumva ko ari byo bagaruka bavuga biriya ni ubunebwe ni indwara barwaye bakeneye kwivura bo ubwabo bakeneye kwivura bo ubwabo icyo uhimisha umuntu ukwanga ni ugukora cyane ibyo avuga ko udafite ukagaragaza ko ubifite nyine football iragaragara mu maso ni umukino ibikorwa byawo bigaragara niba umutoza uzi ko atagukunda nta mutoza wanga umukinnyi mwiza nubwo nkubwira gutyo niyo hatagira icyo aguha cyangwa uha umutoza uzamushyire ku gitutu mu mikorere wimushyira ku gitutu mu kuvuga mushyire ku gitutu mu mikorere yere kwifuza wowe yere kwifuza n'amafaranga yawe yifuza ibikorwa byawe nta mutoza n'uyu n'umwe niyo atakubona igiceri cy'5 ari kumuha rezilita byaba bimuhagije kandi ntihagire umutoza wumva ngo buriya ngo manager ngo yavuze ngo ibi niburayi bibaho nkubwiye ko biba kuko mbizi ejo bundi umusore wanjye bita Elijah agiye i Burayi aragaruka utekereza ko utuntu tutagenze neza duke turi aho iyo nza kuba ndi kumwe n'utekereza ko yari bugaruke ntabwo yari bugaruke ibyo rwose ntihakagire n'umuyobozi wa ekipe ublaming umutoza ngavuge niko bimeze football ku isi yose iri mu buryo bwa kimafia ni gutyo uwo mukino niko umeze nta nubwo byashiramo ahubwo ikintu cyiza cyakabayeho arakagire n'ibyo abona abone na rezilita yere gufokasinga kugira ibyo abona ku bantu badashoboye azane babaringa aho bita nimvuga babaringa abantu barumva icyo kinyarwanda uzane babaringa bo kugira ngo wuzuze imibare ubone amafaranga wangije abashoboye uzinuye abantu
ubazuniye umupira ubakuyeho eh utumye abafana bijujuta bijuti ekipe biju ari cyuremye kitari cyiza wishe na kariyeri yawe so nibyo nari nkubwiye ngo ibyo byose muri izo nzira tunyuramo za ku kazi ntago byabura ariko byose tujyageze ubyo tugenda tubishyira ku murongo byakagiyeho kukindi ugarutseho ni cya management ugeze gukomoza ku buryo ngo umukinnyi ashobora kuba afite ikibazo cy'ipitarahemba ukagira amafaranga ufata ukayamuha ukajya mu muryango we gakemura ibibazo bitandukanye mugirana yahe masezerano noneho niwe ugiye kumanaginga umukinnyi ku buryo ushobora kumukorera ibyo bindi byose kandi ari mu kazi ke arahembwa nubwo wenda umushahara ushobora gutinda cyangwa ukagera gute icyo nakubwira hano ntago biratera imbere ubundi icyo FIFA ibiteganyaho iteganya 10% niyo iteganyiriza umu agent wagurishije umukinnyi cyangwa se management y'umukinnyi imubarira 10% 10% nayiki 10% ni ava mu mafaranga mbumbe umukinnyi azafata muri iyo kontra yose habura mu mishahara hakabirwa amazi yakodesherezwa inzu hakabizwa amazi atangwa kuri muri transport hakabirwamo aya communication buri kantu kose niyo bateranya bakavuga ngo urugero uyu mukinnyi asinya imyaka 2 cyangwa 3 muri police cyangwa muri APR imyaka 3 asinye ni 100,000 mu 100,000 ubwo icyo gihe umu agent aba yemerewe 10,000 kandi bira 10,000 ko hano bitaratera imbere byishyurwa na ekipi icyo abantu batari bazi byishyurwa na ekipi ntabwo byishyurwa n'umukinnyi ariko kubera ko hano bitaratera imbere dufata kuri sign off y'umukinnyi ya amafaranga yari kiritema bamuhaye hano turacyabitandukanya tukavuga ngo sign off y'ukwayo uzamuramo sign off ya yangaya uzagenda umuhe mu mushahara wa yangaya bite nanone kandi kamafaranga ya hano ari makeya nago mfata ku mafaranga y'umushahara w'umukinnyi ahubwo mfata kuri ya sign off ariko nubundi uburyo mbikoramo ndagenekereza nkavuga ngo dusinye contract y'imyaka 2 urugero azahembwa miliyoni niba azahembwa miliyoni buri kwezi imyaka 2 hano bakunda guhemba amezi 10 ni 2020 bamuhaye na sign off y'ibihumbi 10 ubwo ni 2030 nkavuga ngo 2030 percentage yanjye ni 3,000 10% ubifashe byose hamwe ni 3,000 niba ari 3,000 mitabwira ngo kuri bya 10,000 ufite baguhaye bya sign off ndafataho 30% ndafata 3,000 bya 3,000 hari igihe ushobora gusanga nafasheho 50% byagenze gute ni gute wafashe 30 50 ngafata 50 nigiye bakuguza 10,000 nkakora ya mibare ngasanga ni 3,000 nzabonaho muri bya 3,000 ngasanga nakoresheje 1,000 kitike nakugura tike y'indege ngasanga nagutunze muri hoteli nishyura na hoteli nabyo bintwara ikindi 1,000 ubwo ni 2 bisanga ndi bikaba 5 mitabwa ndafata 50% bite nuko uko bihagaze ariko ntabwo urugero uzajya kuvuga wenda urugero nka Nobodo uvuge ngo APR wenda yamuguze ni urugero 60,000 cyangwa se 30 by'idolari wenda izamuhemba 2,500 cyangwa 3 nujya kubibara ibyo ngibyo mu myaka 2 uzasanga ari 50 cyangwa usange ni bizirahura n'100 nibirahura n'100 wenda bakamuha avance disa aricyo twita ngo ni sign off 30 nkavuga ngo ndatwaraho 10,000 najya kubara 10,000 bitewe n'uko nasanze ari 100,000 azabona muri ya myaka 2 bya 10,000 ngiye kuzasanga ari 33% cyangwa 38 cyangwa 35 bigenda bihinduka ntabwo tuvuga ngo ni igiciro kiri fix
n'igiciro kizwe bizaje biterwa n'ibyo umukinyi twamutanzeho yego ibyo twagutanzeho bishobora gutuma ibyo tugufataho bihinduka noneho hari umukinyi wowe managinga hari undi na undi mu agent umurabuswe nkuko yigeze kuba ngo hari giye warabuka umukinyi nawe ubwawe agasanga aba mu yindi management kandi ukaba umufitiye deal icyo gihe mukorana mute no kuvuga ngo umu agent ubonye umukinyi wanje akabona aramukunze akumva mufitiye deal amarembo abafunguye harya avugisha umukinyi cyangwa ati mfite manager contact za manager ni zingizi urampamagara iyo mpamagaye sinkeneye kumenya equipe birahagije ko menya champion equipe ikina wenda ukambwira uti wenda se ni equipe ikina champion ya Tanzania iri mu makipe atanu cyangwa atatu kuko hari igihe bitangira akaba yayimbwira wenda ngo ni Simba ugasanga wenda umuyobozi wa Simba turavugana nkaba nahita abwira nti okay numvise inkuru ushaka umukinyi wanjye hari amabanga y'akazi amwe namwe atuma adahita aba open ngakubwire ngo ikipe ni iyi ngiyi akambwira ngo deal mfite ni muri champion ya Tanzania wenda mu makipe atanu ya mbere harya mbaza ati se hari ntuze ufiteyo bigeze bamukubaza umukinyi oya atoke ubwo diru rero ni yanjye urabyumva yego none ko mfite diru biragenda bite ofa iratanga iki nicyo mitamubaza niba umukinyi afite contract na ekipe hano igikomeje ndabwira okay afite amasezerano ariko amasezerano arasaba ibi bitewe nibyo nagiye kuganira nanjye nabona muhaye nkabwe amasezerano arasaba ibi nawe akagenda akaganiriza ya kipe yamaze gukomveka kuri wa mukinyi umukinyi afite amasezerano bimeze gutya numva ngiye nkora ibya hano wagakora ibya hariya ngafata umukinyi nkamushyikiriza mu biganza bya wa mu agent akamuhereza ekipe nureba urareba urabona hari uyu mugabo Nobodo Johnson hari umu agent bazanye nasanze ari mu biganza by'indi management mvugana nayo muri condition yampaye nuko bagombaga kuzana ndavuga nta kibazo nimuzane apetegera umukinyi wabo nge ntegera umu agent wanjye barazana dirira ariko mukuze yari ndeberezi kuko diru hano yari yanjye nawe ibyo yamfashaga nibyo muri Enugu Rangers icyo hano dukeneye APR ikeneye yahitaga ikimbaza ko dukeneye iki kiraboneka gute ririzeta ntiyabonetse byagenze gutya neta ahubwo ni hamagara ndashaka iyo ririzeta nawe agatagenda muri Enugu Rangers nabahaye umukinyi wanjye amasezerano yararangiye mwampaye byangombwa birapfira biragenda bite bimeze gutya na gutya gutya na gutya diru ikarangira ni gutyo nuko dukorana ukimukinyi uramu managinze ariko ibyo byo byose ari amasezerano mwa mwaragiranye wenda ushaka kumwaka umwe ushora kubiri ugeze kuvuga ko niyo byangombwa murekura niki gituma ushobora kurekura umukinyi wenda igihe mwumvikanye kitarangiye cyangwa se niki cyatuma mudakomezanya ba mu bintu ushaka gutuma ndekura umukinyi igihe twagiranye cyangwa twaseze kitarangiye harimo indiscipline cases bo hari ibintu byinshi buriyo nkunda kubwira abakinnyi k'umupira ufuha kano gapira abantu biruko kare karafuha umupira wawukina ariko ntago wawukinisha iyo umupira uwukinishije uragutamaza ariko iyo uwubashye ukawukina urakwemerera ukawukoza ibyo ushaka uratsinda utanga ama assist bikemera iyo wubashye nawe urakubaha ariko iyo ukinishije ukwereka kudakinishwa iyo uzanyemo joking uka joking ukafatanya n'ibyo bya bwenge amayoga ibiki kutitabira ku gihe nyine umupira ugusaba kugira ngo uvunike
ugira ibyo wigomwa urafuha iyo rero utemeye kugendera muri zo principe zo kuvuga ngo reka ngendera hangaha uko umupira ubishaka yuta umupira ntuvuga havuga twebwe aba managers Yesi nyine umupira ko ndi inshuti y'umupira ngerageza kubwira umukinnyi ibyo umupira ukeneye kugira ngo abari byakurikiza ngerageza kwibutsa umukinnyi kubaha umupira kugira ngo nawe umwubaye nkamubuza kuwukinisha ngo nkamubwira kuwukina ntabwo uzakina umupira utagere ku myitozo ku gihe ntabwo uzakina umupira wasinze uzabura kuwukinisha ntabwo uzaba mu nzu z'abagore gusa wahugiye mu bagore ngo ukine umupira uzabura kuwukinisha nuwukinisha gutyo uzagutamaza iyo rero nkweretse inzira zatuma ukina umupira utawukinishije ntuzemere ntuzumvire uwasuzuguye umupira ndakureka nkoresheje ikinyarwanda uwasuzuguye umupira ndakureka ikindi nanone nkunda kwibanda ku bakinnyi b'abanyamahanga iyo tuvugana uri iwanyu ngusobanurira u Rwanda iyo ugeze hano nkomeza kukubwira u Rwanda niba wakunze u Rwanda ubaha n'abanyarwanda si ngombwa kujya kuzana imico y'iwanyu wenda itari myiza yisiga iwanyu uze hano mu Rwanda byageze ku mico y'abanyarwanda yaheze kuyigana kuyikopera niwumva ukeneye bya bindi by'iwanyu uzajya kubikorera iwanyu mu bintu bimbabaza rero iyo nkuzanye uri umukinnyi ugasuzugura umunyarwanda umuyobozi wa ekipe ugasuzugura ekipe nicyo kintu kimbabaza cyatuma dushwana niyo waba ukina nka Messi sinzongera kugutekereza iyo suzuguye u Rwanda n'abanyarwanda ugasuzugura ikipe yanjye yo mu Rwanda izo mpamvu zatuma nitandukanya nawe burundu zatuma nifuza kugenda ntuzagaruke izo nizo mpamvu zikomeye niyo waza ugasinya ugafata amafaranga ukigaragambya kutari buyame naya kurekera niyo twadufitanye amasezerano niyo twadufitanye amasezerano agutegeka kumpa amafaranga nakorohera nkakureka nakomeza nkana kumanaginga ngashaka ikosa ho ryabaye kujya ngo nzarikosore ariko wakoze iryo kosa mu bwihe nta mbabazi nakugirira icyo gihe ho mpita nkisha mu murongo barambabarira ariko rimwe harantu bajya bavuga ngo abakini ntabwo bari seriye nk'uko wabivuze hari n'abakinisha ku kazi abakinisha umupira mu gihe bakabaye bawukina nkamwe ba manager numvise ne nkamwe mufite abakinnyi ubuzima bw'abakinnyi mu biganza cyangwa imibereho yabo izo kese zikunda kubaho ugasanga nyine umuntu ntabwo nibyo arabikora niwo mwuga ariko arasa naho abikinamo ndaza kuguha urugero wenda ndagurugero kuri Ani Elijah n'umukinnyi wanjye Ani Elijah numbwira ngo abakinnyi ntago bari seriye ntago ndi bubyemere kubera ko we ari seriye binarenze n'umukinnyi uca bugufi wumvira ukunda akazi ke ko gukina umupira kandi wubaha management udashobora gukora ikintu na kimwe cya gukinisha business itandukanye n'uko management ibyifuza ntabwo urugero burana musinyishije muri police yifuzwa na APR mubwira ko ngiye ntabishaka navuga n'abazi ba APR rwose mbabwira ko ntabishaka ko hari ibyo mfite ndi kubaka muri polisi kandi ngomba kubigeraho kandi ndabyubaka nshingiye kuri Elijah yatanga n'amafaranga menshi kuruta ya polisi kubera iki polisi mubwira ko amafaranga ya polisi ya APR ntayashaka ni menshi ariko ntago nyashaka ndafata ya polisi make arangije ambaza impamvu handi hashobora kuzamo difference nk'igihumbi cy'idolari handi ashobora kuzamo difference muri recruitment nk'ibihumbi 20 urumva amafaranga
ariko sinjya nkora ku by'amafaranga ndacyarwana no kubaka izina nubwo abantu batekereza ko izina Emifire ryagafashe cyangwa ryafatishije ndacyarwana no kuryubaka buri munsi mubwira ko rero mu rwego rwo kubaka ibintu bikomeye kuko ntafite igihunga ko agiye kurangiza umupira ejo ntabwo ari umusaza ntabwo umunsi wo kwinjira muri APR uragera uyu mwanya ni muri polisi namu ndibuka ijambo nakoresheje imwe namubwiye ngo APR ifite ibikombe birenga 20 na bya champion ntabwo urajya kubaka ibigwi muri APR ejo nugitwara igikombe cya champion bizaba ari bya bindi ni bya bindi nyine ihora mu by'igikombe nta competition ugiyemo ariko nujya muri polisi turaje muri competition yo gushaka igikombe cya champion kwanza namwe tujye muri polisi gushaka igikombe cya champion tujye kubaka ubwami bwacu nutwa igikombe cya champion muri polisi uzaba wubatse ibigwi utazigera wibagirirwaho na rimwe mu Rwanda ngo niba nibeshye hari n'abandi bakinnyi bari muri management yawe bari cyo muri polisi yego polisi nyifitemo abakinnyi batanu nyifitemo Annie Elijah nyifitemo David Chimezi muri central defense nyifitemo Isa Yakubu muri central defense nyifitemo Peter Agobrevo uri murava mu mvune bamwitege fitemo na Odiri Chukuma abo bakinnyi rwose mpagaze ku maguru yanjye abiri mission ni imwe ni igikombe cya champion bene cyo baba bagishaka baba batagishaka byaba bimeze bite bashyirwa ku gitutu batagishyirwaho icyanjye kirahagije twe twakishyizeho amafaranga polisi ikoresha muri recruitment amafaranga ikoresha mu mishahara ikipe yishyurira igihe niyo kipe twaguze irampamagara ngo urihe tukwishyure urihehe jya gufata amafaranga yawe niyo kipe umukinnyi ngira ukina mutampamagara ahubwo niyo kipe nshaka kubwira umukinnyi ukinamo ngo rwana kuri mugenzi wawe ukina mu ntara ukina mu indi kipe runaka muguriza ibihumbi ijana meze nabi iyo kipe ijya ku isoko ishaka igikombe cya shampiyona kandi nta kirabona mu mateka nta kifite utekereza ko kugitwara turi kwandika amateka no kuvuga ngo rero ibyo nejo ndi mubwira mbwira abanyaburayi ngo mugure ti cyagaruke nabwiye uribwe ikintu twashakaga ati yego kwashakaga iki igikombe cya champion vaya bari cyo twenjoying vaya turwane no kugitwara tukishimire ibyaho byihorere uzajyayo igihe cyabyo nikigera uyu munsi arimo arakora atahi bugesera uwo yaraje nkubwira iyo bakoze mu gitondo ni mugoroba saa 12 abari muri stade ya bugesera ari gukora uzagenda umubaze icyari gukora icyarimo arashaka arakiruka ahiruka ku gikombe cya champion abakinnyi benshi bataratangira kwirukaho nta ushaka kuba ko umuntu atari serie ari serie kandi umuntu muvuga nibyo nyine yubaha management ariko wenda ni imivanga gato yashobaga no gukina amavu mu minsi yashize iyo process zikunda ubona rutayizamu ari guhita hindura ibintu byinshi mu kipe cy'igihugu umuntu bita Elijah afite imyaka 25 n'umubona mwegeranye uzahita ubibona amaso yazabikwereka ko ari umwana icyo bisaba uyu munsi birasaba nibura kuba akiniye shampiyona amakuru mfite imyaka nk'itatu cyangwa ine itatu muri itatu rero Sezebyira yasinye muri polisi zirajya kurangira abyemerewe kandi ntabwo ari kera imyaka irihuta icyo bisaba ni iki ni ugukomeza gukora cyane ku buryo icyo gihe kizagera ari ku rwego nyarwo no mu byamugaruye iburayi byagonganaga cyane nuko adafite ya platform yo gukina ikipe y'igihugu runaka icyo kintu nyine ntacyo afite arakibuze
birasaba ko yakipe muvana mohari ikajya kumutiza mu kiciro cya gatatu agakina y'umwaka ikamuvana ikamushyira mu cya kabiri amezi atatu cyangwa atandatu bambwiraga amezi 15 y'ideni yo gukina ndabwa nti ntubize ko twa dushaka igikombe ariyo mpamvu na polisi yakuguza amafaranga yakuguze baturwa no gutwara igikombe ibyaho bireke ukukora neza abantu bazaba bireba n'uyu munsi ya ntego kwa guhangana kugira ngo akinire ikipe y'igihugu biracyahari no kuvuga ngo rero iyo ushaka kuba professional player iyo ushaka kubigira umwuga wirinda ibintu bibangikanya nabyo ukabasiriye kubaha akazi kawe kubaha umupira kubaha abakuyobora umupira kubaha management yawe bifite aho bikuvana naho bikugeza uyu munsi abantu ariba se barabona abakinnyi benshi baraza mu Rwanda nkuko banabivuza abakinnyi benshi ufite umanaging uyu munsi cyangwa ufite mu makipe nabwo ngo akomeye nkaho muri police muri ape muri Etoile de l'Est muri abo ufite muri Musanze n'ahandi nabavuye hanze kuki noneho abanyarwanda tubona muri rusange abasohoka n'umwe babiri ugeranyije n'abinjira ushaka wabwaga ko bitageze no ku 10%. Nunavuga ko abasohoka nabo ubwabo barasohoka ntibatindeyo uhita ubigarana ka kantu ari ukubihuza k'ubusereye kavuga ngo abakinnyi ntago babasereye ntabwo ari bose nigeze kuvuga ngo mu bihe byashize hari umunyamakuru umwe nigeze kubwira ku gitangazamakuru ndamubwira ngo hari ibyo abanyarwanda tuzi hari n'ibyo tutazi nuvuga ko mu migani ya kera mu migani yagiye numva n'uyu munsi biracyavugwa kandi niko kuri u Rwanda ruratera ntiruterwa mu bintu bisa n'ibyo ngibyo nta hantu ndumva kuvuga ngo u Rwanda rwagabye igitero cyo kurwana ruratsindwa uzareba unakurikirana urebe muri Afrika hehe ufashe nk'igisirikare cy'u Rwanda kirifashishwa ahantu heshe nagiye mbihuza n'ukuntu abantu bavuga ngo ese kuki igisirikare gitsinda kuki abakinnyi mavuba adatsinda ibyo bintu urabivanga ibintu bitandukanye hari imyemerere hari ikintu nemera cy'imyemerere kera abazungu bataraza ngo batubwire Yesu Kristo nubwo nemera ko batubwiye ukuri kubera ko ndizera na narabatijwe ariko na kera abazungu bataraza ngo batubwire Imana twubaha tuzi twumva tutabonye hari izindi Imana twubahaga n'undi abanyarwanda barasengaga barafite Imana basenga hari ikintu rero kera nakunze kujya numva cyitwaga imitsindo ushobora gusanga cyangwa ni nako kuri abatsindishiriza cyangwa se abari baracishirije bari baracishirije u Rwanda bari baracishirije mu mutsindo wo kurwana buri uyu mwana yamenyaga kurwana no gukira nafite imyaka 12 14 wasanga umwana ari indwanyi biragoye kwa kumwe inkotanyi yatsinzwe kuko biri mu mutsindo umupira rero nuwo dukopera hago umupira mu bintu by'abanyarwanda rwose nibyo dukopera nitubikopera rero tubikopere neza tubikore nkuko handi tubikopera babikora neza bitandukanye n'icyo gisike cya mu maraso ya unyumve neza cyabujya ngo buri muntu umva iki kintu cyumve neza ikiri mu maraso n'icyo ukopera utira handi ni ibintu biri bitandukanye kugira ngo utsinde ikintu ukopera no kuzagikopera neza urano ukopera n'ubuhanga mu Rwanda hamaze igihe kinini hatari uruganda rwa sport hatari uruganda rwa football reka mbyite gutyo nubona ibi by'utudemi turimo turaza uyu munsi nujya regional uzahasanga abana benshi nugere uzahasanga abana benshi nyine bari kubishyiramo imbaraga uyu munsi turihangana dutegereze ariko nitunategereza erega u Rwanda kera rujya muri kandi 2004
Manamana watsinze igitego cya Kofra ntabwo ari umunyarwanda. Yari umunyangora ngiye ndabizi nubwo nari mutoya. Nta karere yavukiyemo hano mu Rwanda. Nta banyamahanga dushaka tuzabashyiremo baze badufasha. Kuko n'ubufaransa ntabwo bukinisha abafaransa. Sabirabura gusa. Sabanyanijeriya, abanyakameroni n'abahehe rukinisha. Natwe dushaka tuzabakoresha. Ariko nitugira ishyaka ryo gushaka guteza umwana w'umunyarwanda imbere umupira w'amaguru, tubaho umwanya. Ntuzatekereze ko ariko ubu tutabeshya abantu ngo Minisiteri ya Siporo ijye hariya ibwira abantu ngo twakoze ibi turifuza ibi, Ferwafa ijye hariya ibwira abantu ngo turashaka ibi twakoze ibi. Mu Rwanda umwaka washize cyangwa uyu turimo, n'abana bangahe bohereje bagiye kwiga umupira bakanabafasha kugumayo biga iby'amashuri ya kugeza ngo nzi batatu bigeze guhabwa iyo plus muri Espagne ba bose basa nabagize ugikina ni imungu avuye muri Mukura cyangwa muri Kiyovu hashize imyaka ingahe abandi barasize babiri aba Rwigema Yves na Barwigema Yves baseze umupira wigeze uhingaho. Niba warigeze uhinga cyangwa uzabaza abantu bahinga, iyo bajya kuba imbuto bafata nyinshi mu kiganza bakanyanyagiza bakaminjira. Niba wifuza imbuto rero z'umupira w'amaguru, fata beshi uminje woherezi. Nibura buri mwaka bavuga ngo twohereje abana bo mu kigero cy'imyaka 12 wendi 10 ngaho buri mwaka nibohereza 10 cyangwa 15 nibura igihe kinini tuzategereza ni imyaka 7 dushaka kutabona ibyiza mu mupira ariko abari inyuma yacu bakazabona ibyiza ariko nibidategurwa ntabyo tuzigera tubona n'ubundi. Impamvu mu Rwanda atava abakinnyi benshi ngo bagende nabyo isoko rimaze iminsi cyangwa se ntabwo ndi bivuge cyane ngo mbisobanure, ariko ubugeze mu mugani w'abarihima ba Mujinya hamaze iminsi mu Rwanda hari akantu umupira w'amaguru kabarihima ba Mujinya ushatse kuvuga ntabwo ndi busobanura umugani cyane abawuzi bari buwumve ngo bari mwamujye ngo sinzi uko yigenje ngatabyara umwana w'umuhungu mwamukase ni bari mwamukase bari mwamwenese nuko byagenze waciye abanyamahanga uravuga ngo urashaka batatu urashaka kurera abajeyi kuko udashaka competition. Byasabaga iki? Byasaba ko nyine abanyamahanga reba bitangiye gukomera. Nge nabonye APR muri SEKAFA ejo bundi ntihagire umuntu yibreminga ngo ntabwo azagira igikombe cya SEKAFA. Irakina umupira afite yanjye ifite abantu ubona bari gutambaza umupira rwose ntabwo uri bunkange ngo umbwire ngo yakipe yitwa ngo ni iriya abasahura nayo nibagira amirwa agakuramo asamu piramide oya nayo birashoboka nkurikije urwego nayibonyeho. Uyu munsi ntabwo akosera ibintu byose ngo bite bikosoreka icyarimwe. Ushaka gusanga hari nk'imyanya nk'ibiri nge nkanje mbona itaruzura nge wariko nkanje ariko abayifite mu biganza hari igihe ubona ntacyo bibatwaye. Ariko rwose ndavuga ko nka piramide bazakina aya makipe bazasorokera u Rwanda byanze bikunze hazavamo imwe izakomeza mu matsinda mbikubwiye umunsi kandi uzabibona byanze bikunze aya makipe bazavamo imwe izakomeza mu matsinda. No kubera iki? Nuko yafunguye amarembo akongera iki abanyamahanga. Niwongera abanyamahanga bakaza hano ari benshi, ubushize iragize ibitego 15 abinganye na Mbaoma. Kireke twe dufite nibona nk'abandi ba striker 5 bari ku rwego nk'u rwabo bakaba barindwi cyangwa bakaba 10. Uza amakipe yamanuka yo muri Afurika n'Iburayi uko yasangana aje gukina shampiyona yo mu Rwanda. Dukeneye abakinnyi bakomeye kugira ngo abo banyamahanga bari hano tubagurishe n'ahandi tubona amafaranga twisohora mu mupira gusa
ngo dutakaze amafaranga ntacyo twinjiza ni dukina umupira wa business unacuruza tuzana abakinnyi tuzagurisha APR ifite makinyi babiri babanyegana babana rwose ubona abakiri bato no mu myaka umwe akina nk'umukaseri nimero 6 naritegereje neza undakina nka nimero 8 bari ntago bakomeje ku rwego bariho kandi rwose umutoza nabonye ashaka ko afite ibiganza bizima ntago bakina imyaka ibiri mu Rwanda kandi ikipe yazabonaho amafaranga ishaka no kugurisha umukinnyi umwe akagaruza amafaranga yose bashoye ku bakinnyi bose baguze dukina umupira ushora nani winjiza uzana amafaranga ikindi nanone abana b'abanyarwanda nibazamuka nkuko mbyumva bakaba umunani utekereza ko abana batatu bazazamo bibwira ko bazaba boroshye usibye nabo nabandi batazabanza mu kibuga bazagira ishyaka ryo gukora bazafightinga bazahangana uyu munsi nakifiza abana bakinyo b'abanyarwanda ko bagira ishyari ishyari ryiza ishyari bateri ishyaka ryo gukora ese ubundi twe wa mwana ukituza nabo bandi bahandi bibwira ko tutabakunda nibave muri zabaje babe seriye kwa kundi babimbwiye mu kanyu bavuga ko babakinye batari seriye ntagenwe nagera iburayi nibamubwira ko ari umwirabura bimubabaze uri ikise ese si umwirabura nge ntabwo wambwira ngo ndumwirabura mbabare ese ndi umwirabura ahubwo naterwa ishema naryo ndi umwirabura wo kwarukara rwa bishingwe ndi umwirabura wo mu Rwanda ndi umunyarwanda wo muri East Africa yo muri Afrika nyuzwe nuko ndi umwirabura abazungu bona baseka bakishima bakatubeshya batubeshya bari hano ifyezo barakurakarira ibyo byigutera umwanya menye cyakujyanye nukujya gukina umupira nukujya kubaha imitsi yawe nukujya kubaha amaraso yawe ukazana amadevize erega biriya nabyo wagiye kuzana amadevize ukakira igikapu kayazana mu Rwanda wagiye ngo ntago bagufashe neza bakubwiye ngo urumwirabura ngo bagukorera irondaruhu uragaruka ubirondaruhu n'ica rubozo bazagukorera riruta iryo twakorewe muhahise mu mateka yacu ni irihe uritwe dukwiye kuba babaje nitwe dukwiye kurakazwa n'ibyo ngibyo tuzi ibyatubayeho riya ni isomo ryo gukamirika twanyuzemo twakabe twarakamitse tudakangwa na biriyo babeseriye bashyiremo imbaraga bahatane ntacyo ushobora kugera utahatanye ibyiza byose ubona nabeza bose ubona abantu ubona bakize bageze iyo bajya babanje gusitaraguringa uratinya gusitaraguringa kubera iki basore b'abanyarwanda urebye ibiva mu buki ntiwaburya ubonye aho inzuki zihova iby'ubuki ntiwaburya kandi urebye uburyo zivunika zubaka turiya tu havamo ibiryoshye nabo rero umupira uratangira ukanarangira abantu bageza ku myaka 35 40 ni bake wajya ugasitaraguri ngo ukabona ayo mafaranga kazagusazisha neza mu myaka 40 na 45. So ndashima abanyamupira muri iyi minsi hari ikiri gukorwa hari ibyo turi kubona bidasanzwe abanyamahanga bari kwiyongera hari n'ijya amakipe azaba 18 bizorohereza abashoramari kuko bashaka kwerekana shampiyona igihe kirekire nibabikoreho nabyo bashaka uburyo bashoramo amafaranga haza abashoramari bashoramo amafaranga n'aya leta ikoresha mu gutera inkunga ajye mu bindi ajye gufasha abandi bantu mu bintu mbamo muri aka kazi nkora ku agent ikindi ajishinga numva ntarageraho nukuzana nk'umutera nkunga ufata nka ekipa akayibyimba akajya shyiramo nibura nka miliyoni ebyiri niyo zabe byiza amadorari cyakavuga ngo reka mfate shampiyona nyishoremo amafaranga ngendeye ku Rwanda ari rwiza ngendeye ko ibirimo ari byiza mbimwereke kari byiza mubwiye nti wingi nabyo wabifata
wakinjiza gutya byagenda gutya ibyo rero nababifite umupira mu nshingano zabyo babikoreho bavana umupira ku rwego rumwe nkuko babitangiye muri bari abana batoya turatudemi twishi ndi kubona abana beshi ndi kubona ababyeyi barasobanutse siko ubona abana bose kona bambaye godio cyatwe twakinishaga ibirenge cyangwa ibinyusi urona ko ababyeyi batangiye kugenda bajijuka bamenye ko umupira ushobora gutunga abantu niba bimenye ko umupira watunga abantu nge ni untunze nk'umu agent niwo nsaruramo kandi ubutanza gutumira nzakubwira nanjye nkubwira ndagutumiye ngwino ngende nkwere kubwira ngo umupira nawo kuyemo ibi ngibi ufate amashusho buri kimwe mbikwereke wereke abanyarwanda muri ya myaka yo gusitiragura ingese nakuye mu iki ntaga abantu twese tuzabona ibiro tujyamo abana nibige ariko bakine n'umupira bawugira business ba Messi ba Cristiano bande barakize bafite amafaranga bakuye mu mupira twahugira igicuruzo twawurisha so icyo numva rero uyu munsi numva kukijyanye no kujyana abakinnyi beshi hanze especially aba banyarwanda hari icyizere ko mu myaka 5 6 bazaba ari kugenda ari beshi ariko abafite umupira mu nshingano zabo mu nzego z'ubutegetsi ministeri ya sport yo nishyiremo akarusho nibibe imbuto nyinshi nitanga amafaranga muri ibyo bintu kandi niba bikora kubiba izo mbuto bagatanga amafaranga kubwije ukuri ko batazahomba niyo buri mwaka wakohereza abana 10 nibajya kohereza abana 10 ntibazarebe uwa emifaya w'umu agent cyango bari bwa kanaka ufite igipangu cyiza cyango bari bwa kanaka kubera ko powerful ari meya bazarebe impano gusa nibashaka bazaburoba umwana batoragura ku muhanda ariko afite iyo mpano bamutangeho icyo gishoro bamurihira amashuri agende burayi yige ariko afite mission yo kujya gukopera no kwiga umupira nanone niyo wafata abana 10 buri mwaka kohereza ukabitaho undi ugafata 10 imyaka 5 50 nibo hereza abana 100 ubu tuzaburamo ikipe ya 25 ntabwo bishoboka uyu munsi rero abana b'abanyarwanda ntibatu blaming ngo bavuge ngo abagenti ntabwo badufasha twebwe turi nka microphone tuvuga ibyo mwakoze nimukore ibyo mukora tuzabivuga nimukore ibyo mukora tuzabiranga twe turabaranga tuzaranga ibyo mwakoze ariko nimudakora tuzicecekera ninkuhereza nk'umunyarwanda ishuka agenda bugacyukagaruka ngo byanze ngo bakurebye nabi ubundi cyane ko bakureba neza genda ubahe ibyo bakeneye n'umupira ibintu byihorere kandi twige kwihangana kuko utihanganye ntacyo wageraho twige kuvunika tumenye kuvunika tumenye kurya ibyo twavunikiye nibyo nakubwiye ngo ubuki buva mu bitoroshye buva mu bikomeye n'abakomeye rero bava mu bikomeye nta gushobora gukomera utaravuye mu bikomeye ugende ku mateka y'abakomeye bose uzasanga baraciye mu bikomeye abifuza guca mu byoroshye ngo bagere mu bikomeye bahinduka bakomeye abo ntago ndi kumwe nabo dukomeze dukore rero hari kizere ko byakunda ni uyu munsi emifaya atari we wabikora nzi neza ko abari inyuma yanjye bazabikora ikindi nanone nasaba aba agent ababitekereza especially abakinye ku mupira rwose nimwinjire muri umwuga w'ubu agent ntabwo mwese muzahinduka abatoza ntabwo yashoboka mwese muhinduka abatoza bamwe nimubivemo mwakinye umupira muze mu bu agent mushaka no kwinjiza kurusha gutoza mugira umuhate wo gufasha abana ikindi abana beshi babarega bya bindi twageze gukomoza tutangira ikiganiro niba hari by'umwana adashoboye wimuca intege kuko no muca intege cyakwifata nk'aho utanamuzi bizamukomeretsa mu mutima atekereze ko wamurenganyije kubera kutamuzi ni service nk'izindi nko kwifuza kujya mu birukakirwa neza bira nawe nibyo biro byawe
umwana uhuye nawe mufashe niyo wabona hari ibyo adashoboye umugi inama yuko yabishobora kandi bikabe ntibikabe kutandukana n'umwana utamubwiye icyo wamunenze umwana arajura mukoresheje genda ntago ndi bugufate wamubwiye uti impamvu ntagufashe ni iyi ngiyi nasanze cyubura ari iki ngiki akajya kurwana n'icyo kintu akacyongera ariko ne wagiye ku mwana mpa nimero ya mama wawe hari umwana biherutse kubaho muri iyi minsi icyiciro cya mbere umutoza avuga ko umukinnyi ari mwiza abwira ekipe ko umukinnyi ari mwiza bamuha miliyoni ebyiri umwana ntiyagira icyaha umutoza ntabwo yamukinishije byarangiye yisubiye yavuze ko adashoboye yagiye mu bagore yagiye mu nzoga yagiye mu kandi atari byo harimo inzigo y'amafaranga mwakeretse abana ko mwiyubashye mudakeneye utwo dufaranga wagiye guhamagara mama we si ukumubwira ngo mukorere ibi ntumubwira ngo mugaburire akawunga karakomeza mu biryo umwajya umuha muduhungure turakomeza ntabwo ugiye kumugira iyo nama ahubwo ugiye kumubaza ngo none se twakora iki kandi we mutoza ajya kubaza ngo mwakora iki gute warabyumvise abana bo muri PSG na Bayern uko byagiye bigenda bira ni ukwiyicira izina mwagiye gushakamo izindi nonye bitandukanye n'amahame ndangagaciro mwakagendeyeho ibyo bituma abana bangirika mu mitekerereze kandi wangirije umwana mu mitekerereze uri kumwicira hazaza uri kumwumvisha ko umupira kuwukina bisaba amafaranga bidasaba kwitanga shyiramo umuntu niba hari n'ikosa hari n'icyo umwana adashoboye ntabwo ushoboye iki ngiki genda uhindura iki ntabwo ufite imbaraga genda ushaka uburyo wiyongera imbaraga kora ibi ngibi bigenza gutya dushimaho gushima tugayaho kugaya niko mbyumva ariko mukuri kwibiriho nkurikije ibintu biri kwerekera mfite icyizere mfite icyizere cy'uko myaka 5-7 iri imbere tuzaba dufite umupira n'abanyarwanda bakina umupira ku rundi rwego yego mwabyumvise rero ni ikiganiro kirekire twagiranye na Emmy Fire umwe mu bashakira abakinnyi abashakira abakinnyi amakipe hano mu Rwanda ndetse no hanze ni byinshi twagarutseho nkuko mwabyumvise twamushimira ndabashimiye murakoze murakoze cyane namwe ubwo kuri GS Sports turi kumwe kandi tuzajya tuganira ku ngingo zitandukanye buri munsi murakoze cyane